Amato y'intambara y'ingabo za Kigeli Rwabugili. Tugarutse mu rutaramiro rwacu ku murage w'umuco n'amateka mu Rwanda rwo hambere, kandi mu byo dukunda kubazanira harimo n'iby'amateka y'ingabo n'imitwe y'ingabo n'ibikorwa byazo mu Rwanda rwo hambere, ndetse byo ni na byinshi cyane kandi tuzakomeza kubibazanira uko iminsi ihita indi igataha. Nanone rero turagarutse, ubu noneho tukaba tubazaniye bimwe mu bikoresho bya gisirikare bijyanye n'intambara zo mu mazi, by'umwihariko tukaba tugiye kubarondorera ubwato bw'intambara bwo ku ngoma ya Kigeli Rwabugili, inkotanyi cyane akaba inkataza kurekera ya Rugombangogo intwari yabyukiye gutsinda. Ubwato bw'intambara. Abagize amahirwe yo kwiga iby'amateka y'intambara ya kabiri y'isi yose mu mashuri, cyangwa se n'abajya bakunda kubisoma mu bitabo binyuranye no kubiganira hirya no hino, mwumvise iby'ubwato bw'intambara bw'Abayapani bwitwaga Saratoga, bwari bwaraciye ibintu mu nyanja ya Pasifika. Ubwato bwazengereje cyane ingabo zirwana mu mazi z'Abanyamerika, ingabo zirwana mu mazi nyine y'inyanja ngari mu bihe by'iyo ntambara ya kabiri y'isi yose. Ibyo by'Abayapani n'Abanyamerika mu ntambara ya kabiri y'isi yose ni iby'ejo bundi aha ngaha, ariko hano iwacu mu binyejana bya kera cyane cyane ku ngoma ya Kigeli Rwabugili, u Rwanda rwa Kigeli Rwabugili n'ingabo ze nabo bari bafite ubwato bw'intambara bwinshi bukomeye cyane kandi buzwi, bwafashaga ingabo ze koboga ikiyaga cya Kivu, bakagaba ibitero hakurya y'Ikivu. Ubwato bw'intambara rero bwa Kigeli Rwabugili nibwo bwamufashije mu bitero bigera muri 5 byo mu Bunyabungo, ibitero bigera muri 4 byo mu bwami bw'Abashi bwo kwijwi kwa Kabego ka Mwendo, ibitero bigera muri 2 byo mu Minova na za Bubandana. Aho hose ingabo za Kigeli Rwabugili zomokeraga mu kiyaga cya Kivu zikoresheje ubwato bw'intambara. Byinshi mu byo rero ngiye kubabwira aha ngaha nabikuye mu buhamya bunyuranye bw'abakambwe benshi twaganiriye, ibindi mbikura mu bitabo by'abanditsi banyuranye, harimo n'umwanditsi Nsanzabera Jean de Dieu mu gitabo cye yise Imizi y'u Rwanda. Kurikira wumve rero byinshi utamenye, nawe ubimenye uzabibwire n'abandi. Genda Mutarama ibyahamye, nkaba inshuti ya Semugaza, nguhaye ikaze, nkaba nkuzaniye amazina yose y'ubwato bw'intambara bw'ingabo za Kigeli Rwabugili bugera muri 45, nkakubwira izina rya buri bwato, aho bishoboka nkakubwira uwaburamvuye n'aho bwaramvuriwe n'umusare wabwo, ndetse nkakubwira n'umutware wabugendagamo cyangwa wabutegekaga. Hari abavuga yuko Kigeli Rwabugili yari afite amato y'intambara agera muri 300, gusa isenguye neza usanga byaba ari amakabya nkuru. Gusa nyine reka jye nihute nkumara amatsiko nkibwirire ayo nashoboye kumenya agera muri 45. Urisanga sango ry'ibyiza, tukwakiranye ubwuzu n'ubwira. Nyuma yo kugutsirikira icyaka n'isari, turanagutembereza mu busitani bw'ibimera gakondo. Hanyuma kuwa gatanu tugutaramire, kandi niba ufite ibirori nta bandi babigutegurira neza bakanabikwakirira nk'ikambere y'abisheyi. Hari ubwato bwitwaga Nyirakabuga. Iyo urebye cyangwa se ntugire ngo ni izina ry'umuntu, izina ry'ubwato nta bihuriye n'izina ry'umuntu, kuko hariho abantu bitwa ba Nyirakabuga. Bariho cyane, bariho rwose, ndetse urugero ni umwe mu bagore ba Musinga bitwaga Nyirakabuga Tereza, akaba nyina wa Rwigemera Etienne rwa Musinga. Uyu nyine Rwigemera yigeze kuba umutware wa Shefuri ya Rukigayo muri teritwari ya Byumba. Uyu Nyirakabuga rero mvuga w'umuntu, Nyirakabuga Tereza, ari we nyina wa Etienne Rwigemera, nawe afite umwihariko kuko ari mu batwarekazi bakeya babayeho mu Rwanda, kuko yigeze kuba wa sushefuri ya Vumwe yo muri shefuri ya Gisaka Gihunya kwa Faustin Gacinya. Aho akaba ari muri teritwari ya Kibungo, nyuma yiza kuba Kibungo. Uwo rero ntabwo ari we mvuga, ahubwo ndavuga ubwato bwitwaga Nyirakabuga. Kandi ibyo mvuga byo by'umutwarekazi Nyirakabuga wabaye nyine sushefu wa sushefuri ya Vumwe,
ubwo nyine icyo gihe hari ku butegetsi bw'abakoloni b'Ababiligi, kuko nyine hari imitegekere ishingiye kuri za teritwari nazo zikabamo sheferi nazo zikabamo susheferi. Ubwato bwa Nyirakabuga rero bwaramvuwe n'uwitwaga Mugenga. ubwo bwato bwa Nyirakabuga rero nyine ni nabwo umwami Kigeli Rwabugiri we ubwe ku giti cye yagendagamo yomoka hakurya y'Ikivu. Hanyuma rero umusare wabwo akaba yaritwaga Bigwira. Bigwira nyine niwe watwaraga ubwo bwato bwitwaga Nyirakabuga bwaramvuwe na Mugenga, akaba rero namwita ko ari umusare wa Kigeli Rwabugiri mu bwato bwa Nyirakabuga yagendagamo ku giti cye. Kandi ngo bwari ubwato budasanzwe kuko ngo bwari bunasakaye, bwari busakaye. Aho bwaramvuwe rero ubwo bwato bwitwa Nyirakabuga bwaramvuwe na Mugenga, yaburamvuye ahitwa rya Rusiga ho mu Budaha ku musozi w'ahitwa Kigende. Ubwato bwa kabiri rero n'ubwato bwitwaga Igitsirombo, bukaba bwararamvuwe n'umugabo witwaga Ruhangamugabo wo ku Ijwi, ariko wari utuye nyine ahitwa mu Bubazi bwa Bizu mu Bwishaza. Ahangaha nyine mu Bubazi bwa Bizu ho muri Mabanza ya Kibuye hahoze n'umwe mu mirwa ikomeye cyane Kigeli Rwabugiri wo mu Bwishaza. Abantu baho barabizi cyane, ahantu hitwa mu Bubazi bwa Bizu ni yahoze ari muri komine Mabanza ya perefegitura ya Kibuye nyine. Aho rero Kigeli Rwabugiri nawe aho yahagize umurwa hariya i Bubazi bwa Bizu. Hanyuma rero bwaramvuriwe ahitwa Cumbi ya Mabanza nyine, umva ni muri Mabanza ho mu Bwishaza. Hakaza rero ubwato bwitwa Umuhozi. Ubwato bw'Umuhozi nabwo nyine n'ubundi bwaramvuwe na Ruhangamugabo ku Ijwi, wari waraje gutura mu Bwishaza hariya mu Bubazi bwa Bizu n'ubundi muri Mabanza ya Kibuye. Izina ry'ubu bwato ryafatiye ku izina ry'umutwe w'inka witwaga Umuhozi, wari ubangikanye n'umutwe w'ingabo w'Abashakamba waremwe ku ngoma ya Bigahindiro. Ariko nyine kuri icyo gihe cy'ingoma ya Kigeli Rwabugiri n'ubundi umutwe w'ingabo w'Abashakamba wari uhari ndetse wari ugihari kuri ingoma ya Kigeli Rwabugiri, ndetse n'umutwe w'inka w'Umuhozi, kandi wari ukiri umwe mu mitwe y'ingabo yari ikomeye cyane yo kuri icyo gihe cy'ingoma ya Kigeli Rwabugiri. Gusa ntiyaburamvuriye mu Bwishaza nka buriya bwa mbere, nka buriya nyine bw'Igitsirombo tumaze kureba hejuru navuze haruguru, ahubwo ubwato bw'Umuhozi bwo bwaramvuwe nyine mu Kanage, mu ntara ya Kanage. Hakaza rero ubwato bwitwaga Umudaheranwa. Umudaheranwa ntabwo ari ubudaheranwa, ni Umudaheranwa. Ubwato bw'Umudaheranwa ntibuzwi neza uwaburamvuye n'aho yari atuye, gusa ariko ikizwi neza ni uko bwaramvuriwe ahitwa mu Kigamba ho mu Budaha. Hakaza rero ubwato bwitwaga Umucyurabuhoro. Ubwato bw'Umucyurabuhoro bukaba bwararamvuwe n'uwitwa Gikerakenja, akaba bwararamvuriwe ahitwa Cumbi ya Mabanza ho mu Bwishaza, kimwe na bwa bundi navuze haruguru bwitwaga Igitsirombo. Gusa ariko nyine Umucyurabuhoro bwaramvuwe na Gikerakenja, mu gihe Igitsirombo bwo bwaramvuwe na Ruhangamugabo nk'uko tumaze kubibona. Hakaza rero ubundi bwato bwitwaga Ndushabandi, bwaramvuwe n'umugabo witwaga Bigwirabagabo. Kandi njyewe ntekereza ko ubu bwato babwise Ndushabandi mu buryo bwo kubwitirira umwe mu mitwe y'ingabo yaremwe ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri, kuko mu mitwe igera ku 10, imitwe y'ingabo igera ku 10 yaremwe kuri iyo ngoma ya Kigeli Rwabugiri harimo n'umutwe w'ingabo witwaga Ndushabandi. Kandi ibi byose ndiho mvuga nyine n'iby'ingoma ya Kigeli Rwabugiri. Ubwato bwa Ndushabandi rero bwaramvuriwe ahitwa Ikiya mu ishyamba rya Rugege ho mu Bwishaza. Hakaza rero ubundi bwato bwitwaga Ngarukibirwa, ubwo bukaba bwararamvuwe n'uwitwa Mugenga. Mugenga aragenda agaruka kenshi, nabwo buramburira kuri Cumbi ya Mabanza ho mu Bwishaza. Naho Nyabiyonga, ubundi bwato bwitwaga Nyabiyonga bwaramvuwe n'umugabo witwaga Mpamira. Uyu Mpamira yari umwe mu ngabo zo mu mutwe w'ingabo w'Inkaranka, witwaga Inkaranka. Kandi umutwe w'ingabo w'Inkaranka nawo ubwabo ni umwe muri ya mitwe 10 nari maze kuvuga, imitwe 10 y'ingabo yari mu ngoma ya Kigeli Rwabugiri. Hanyuma rero bukaba bwararamvuriwe muri Rwerere ho mu Bugoyi. Naho ubwato bwitwa Intahakure bwo bwaramvuwe n'umugabo witwa Mpamira, ni wa wundi aragarutse nanone waramvuye Nyabiyonga. Umusare wabwo akaba yaritwaga Ruhago. Umusare w'Intahakure yari Ruhago.
nanone kandi uriya Mpamira waburamvuye niwe wa wundi nyine navugaga haruguru waramvuye n'ubwa Nyabiyonga, wa wundi nyine wari umwe mu ngabo zo mu mutwe w'ingabo wa Kigeli Rwabugiri witwaga Inkaranka, umutwe wo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri nyine. Hanyuma rero nabwo bukaba bwararamvuriwe mu Rwere rwa Bugoyi, ubwo ndavuga Ntahakure. Hanyuma rero hakaza Inyimura, kwimura, Inyimura, ubwo ni ubwato bwimura. Inyimura harimo n'ikomora jambo riva ku nshinga kwimura, Inyimura. Ubwato bw'Inyimura nabwo bwaramvuwe n'uwitwa Mugenga, aragarutse nanone nagumye agaruka cyane, kimwe na bwa bundi nyine twavuze haruguru bwa Nyirakabuga, ndetse tukanakomeza tubona n'ubundi bwinshi bwaramvuwe na Mugenga. Ubwato bw'Inyimura rero bwo bukaba bwararamvuwe nabwo bwaramvuwe mu Kigamba ho mu Budaha. Naho Inyagirabahunde n'ubundi n'ubwato bw'Inyagirabahunde bwaramvuwe na Mugenga, aragarutse arakomeza kugaruka, bukaba bwararamvuwe mu Kigamba ho mu ntara y'Ubudaha kimwe n'Inyimura. Kaza rero Nyabihunika none bwaramvuwe na Mugenga, kuko niwe aragarutse nyine uko arakomeza kugarukana nawe waramvuye ubwato bwa Nyabihunika. Mugenga tugumye kuvuga agarutse inshuro ya kenshi, gusa bwaramvuwe mbere cyane kuko bwahoze nuvuga na mbere y'ingoma ya Kigeli Rwabugiri ubwato bwari buriho, nyine bwaramvuwe mbere cyane kuko bwahoze ari ubw'ubwami bw'Abashi bwo Kwijwi, bukaba bwarahoze ari ubwa Kabigo ka Mwendo umwami wo Kwijwi. Ubwo rero bwabaye ubwa Kigeli Rwabugiri nyuma yo gutsinda Kabigo ka Mwendo no kwigarurira ikirwa Kijwi mu gitero cya kabiri cyo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri. Birumvikana rero ubwato bwa Nyabihunika bwaramvuriwe nyine mu bwami bw'Abashi bwo Kwijwi ahitwa Inyamushishi, ntabwo ari Inyarushishi, ni Inyamushishi. Inyamushishi ubwo ni hamwe mu hantu h'amazina y'ahantu mu bwami bwo Kwijwi, kuko Ijwi uko turizi ikirwa cyitwa Ijwi cyo mu kiyaga kera cyane kugeza ku gihe cy'ingoma ya Kigeli Rwabugiri cyari igihugu kwacyo cy'Abashi nyine bo Kwijwi kwa Kabigo ka Mwendo. Tukaba tuzi gusa ko aho ubutegetsi bw'abakoloni buziye bagashyiraho imipaka mishya y'ibihugu, igice kinini cy'ikiyaga cya Kivu cyagiye hakurya kuri Kongo y'Ababiligi yaje kuba Zaire, n'ubu ikaba yarasubiye kuba Kongo, harimo n'Ijwi nyine ikirwa cy'Ijwi nacyo cyagiye muri Kongo. Ubwato rero bwitwa Kamarashavu nabwo bwahoze ari ubwa Kabigo ka Mwendo, ariko ntibizwi neza uwaburamvuye. Kigeli Rwabugiri amaze gufata igihugu cyo Kwijwi rero no gufata mpiri buriya bwato ahita abwita Kamarashavu kuko yari ashize ishavu ry'Abashi bo Kwijwi, bari bamaze igihe barigometse. Ubwato bwa Kamarashavu rero bwaramvuriwe Kwijwi nyine kwa Kabigo ka Mwendo, umwami w'ingoma y'Abashi yo Kwijwi. Hari n'ubwato bwa Gisumbamagoyi. Ubwato bwa Gisumbamagoyi bukaba bwararamvuwe na Gikerakenja, kandi nabwo bwaramvuwe hariya Inyamushishi nyine mu bwami bw'Abashi bo Kwijwi kwa Kabigo ka Mwendo. Ubwato buracyakomeza ni bwinshi, haza ubwato bwitwa Umudaharingoma. Ntabwo ari Ubudaharingoma, ni Umudaharingoma. Ubwato bw'Umudaharingoma bwo bwaramvuwe n'uwitwa Kamegeri, gusa nyine ntabwo ari ntihagire ubyitiranya, ntabwo ari Kamegeri wa wundi uvugwa ku rutare rwa Kamegeri mu karere ka Ruhango, kuko we ni uwa kera cyane ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera na Mibambwe Gisanura, mu gihe nyine uyu Kamegeri waramvuye Umudaharingoma we ari uwavuba ahangaha cyane cyane ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri n'ejo bundi ugereranije n'igihe cya Kamegeri no ku gihe cya Kigeli Nyamuheshera na Mibambwe Gisanura. Ubwato bw'Umudaheranwa rero nabwo bwaramvuriwe mu Kigamba ho mu Budaha kimwe n'Inyagirabahunde, Inyimura, Umudaheranwa n'ubundi tuza kubona bwitwa Ishyaka n'ubundi bwinshi uza gukomeza kugenda umenya, baramvuriwe mu Budaha nyine. Haza nanone ubwato bw'Intaganzwa, ariko ntabwo ari Intaganzwa za Nyirimigabo ya Marara, bukaba bwararamvuwe rero n'umugabo witwa Magaja wa Murinzi wo mu Kinyaga. Gusa nyine nk'uko nari mbikomojeho, ntubyitiranye n'umutwe w'ingabo w'Intaganzwa n'Uruyenzi wari mu ngoma ya Gahindiro, na cyane cyane ko kuri ingoma ya Kigeli Rwabugiri nyine uyu mutwe w'Intaganzwa nawo wari ukiriho kandi wari ugityaye cyane ku buryo watabaraga mu bitero hafi ya byose bya Kigeli Rwabugiri rwose.
ibi bitero byose tujya twumva byo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri bigera muri 20 ahenshi rwose uruyenzi rwabaga ruri nako intaganzwa zabaga zirimo, ariko si izo ndimo mvuga, ahubwo ni ubwato bw'intaganzwa bwa Kigeli Rwabugiri rwogogaga Ikivu. Mu gihe cya Kigeli Rwabugiri rero nyine intaganzwa n'uruyenzi zari zigitwarwa na nyine imigabo y'Amarara waziyoboye kuva ku ngoma ibanza ya Mutara Rwogera. Aha ngaha rero intaganzwa mvuga ni bumwe mu bwato bw'intambara bwa Kigeli Rwabugiri, ntabwo ari umutwe w'intaganzwa za nyine imigabo y'Amarara. Haza ubundi bwato bwitwa Ishyaka. Ubwato bwitwa Ishyaka ntibizwi uwaburamvuye, ntabwo ntibuzwi uwaburamvuye, gusa ikizwi neza ni uko bwakoreshwaga cyangwa se bwagendwagamo n'umutware Kigenza cya Rwakagara, wari ubwo nyine kuri icyo gihe cya Kigeli Rwabugiri, ngo Kigenza cya Rwakagara wagendaga muri ubu bwato bw'Ishyaka yari umutware w'umutwe w'ingabo wa Nyantango ku ngoma nyine ya Kigeli Rwabugiri. Bukaba bwararamburiwe rero ahitwa Ikigamba mu Budaha. Haza ubwato bwa Nsinzishyaka. Mu gusesengura kwanjye ntekereza ko kubwita Nsinzishyaka byari mu buryo bwo guhiga ubugabo. Urabona ko ububanza bwitwaga Ishyaka, ubwo tumaze kureba haruguru bwitwaga Ishyaka. Ubwo ni nk'aho ingabo zagenderaga muri ubu bwato bwa Nsinzishyaka zabaga zigamba ko zihiga ubutwari izigendera mu bwato bw'Ishyaka, na cyane cyane ko ubu bwato bwa Nsinzishyaka nabwo bwagendwagamo n'umwami Kigeli Rwabugiri ubwe. Ubwo rero nyine ni nko kuvuga ko umwami ntawe umuhiga. Umwami hejuru ya bwa bwato nigeze kuvuga bwa Nyirakabuga, afite ubundi bwato nanone bwa kabiri yagenderagamo. Hakaba hari ubundi bwato tumaze kubona nyuma y'ubu, mbere y'ubu bwitwaga Ishyaka, maze arema ubundi yabugendagamo nabwo. Aravuga ati ubu ngubu ubu bwato ababugenderamo barusha ubugabo abagendera mu bwato bw'Ishyaka, babatsinda ubugabo, babasumbya ubugabo, maze aravuga ati Nsinzishyaka. Ubwo bwato rero bwa Nsinzishyaka nabwo bwaramvuwe na wa mugabo tugize kubona witwaga Mpamira, ntabwo ari Mpamira. Uyu kandi niwe nyine nigeze kuvuga wari mu mutwe w'ingabo w'Inkaranka wari mu na Kigeli Rwabugiri, ndetse akaba nawe waramvuye n'Intahakure na Nyabiyonga. Nk'uko rero nari maze kubikomozaho, ubwo bwato bwa Nsinzishyaka nabwo bwagendwagamo n'umwami Kigeli Rwabugiri ubwe mu gihe cyose yabaga ari muri operasiyo za gisirikare yogoga Ikivu. Bukaba bwararamvuwe rero nyine bwa Nsinzishyaka, nabwo bwaramvuwe mu Rwerere ho mu Bugoyi. Hakaza rero ubundi bwato bwitwaga Imbabazi, bukaba bwararamvuwe n'umuramvuzi witwaga Ruhangamugabo. Bukaba bwaragendwagamo n'umutware Kabare ka Rwakagara, wari umutware w'Uruyange n'Ingeyo. Bukaba bwararamvuwe mu Budaha nabwo. Hanyuma hakaza ubwato bwitwaga Ijuru, ntabwo ari ijoro, ni Ijuru. Bukaba bwararamvuwe rero ndabigwira abagabo. Izina ry'ubu bwato Ijuru ryafatiye ku izina ry'imwe muri kompanyi z'umutwe w'ingabo w'Abakemba ba Sharangabo wa Cyilima Rujugira. Ntiyarakiriho nyine, urumva icyo gihe Sharangabo wa Cyilima Rujugira ntiyarakiriho, ariko turabizi ko mu ntangiriro z'umutwe tw'Abakemba baremwe nyine na Sharangabo wa Cyilima Rujugira. Hari inkuru twabikozeho yitwa umutwe w'ingabo w'Abakemba. Washaka kwisobanukirwa neza yareba ku rubuga rwacu akayisubiramo. Ariko rero nyine icyo gihe ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri Abakemba n'Imisugi bari bagitwarwaga nyine na Sharangabo wa Cyilima Rujugira, nubwo ari we wabaremye, urumva ntiyarakiriho, ahubwo bwatwarwaga n'igikomangoma Mukeragabiro wa Rwogera, ubwo nyine ni mwene se wa Kigeli Rwabugiri. Ubwato bw'Ijuru rero bwo bwagendwagamo n'igikomangoma Rwabirinda mwene Rwogera. Urumva bwatwarwaga rero na Mukeragabiro wa Rwogera, niwe wari umutware wabwo, aho byumve neza, niwe wari umutware wabwo, ariko bukagendwamo n'igikomangoma Rwabirinda mwene Rwogera. Urumva ko ni abavandimwe bose ni bene Rwogera. Hari Mukeragabiro n'uwa Rwogera, niwe wari umutware wabwo, ariko bukagendwamo nanone na Rwabirinda nawe akaba mwene Rwogera. Ngo nyine bose ni abene se, ni bene se wa Kigeli Rwabugiri, kuko bose ni bene Rwogera nyine. Hanyuma bukaba bwararamvuwe ahitwa rero Ikiya no mu ishyamba rya Rugegeho mu Bwishaza nyine. Hakaza rero ubundi bwato bwitwaga Umuhirika. Iyi mu igaruka cyane mbangira mu mitsiga gihe hatagira ugira ngo ni bu, ntabwo ari ubuhirika, ni umuhirika. Byafatiye ku izina rero ry'umwe mu mitwe y'ingabo witwaga Abahirika,
badutse mu Rwanda ku ngoma ya Mutara Rwogera, abaherika bakaba baraje batorotse mu Gisaka, kimwe n'undi mutwe w'ingabo witwaga Abadahigwa n'Abarasa. Ubwo ni imitwe itatu yaziye icyarimwe itorotse mu Gisaka, ubwo umwami Mutara Rwogera nyine yari amaze gutsinda no kwigarurira Igisaka burundu utazasubirayo. Kuva icyo gihe nyine Igisaka cyose kigahita gihinduka intara z'u Rwanda, mu gihe mbere ya Mutara Rwogera cyari igihugu kwacyo nyine, Igisaka cy'Abazirankende. Ubwato bw'umuhirika rero bukaba bwararamvuwe na Bigwirabagabo, bukaba bwari ubwa Rwatangabo rwa Nzigiye, ariko bukagendwamo n'igikomangoma Rwabirinda mwene Rwogera. Urumva ko Rwabirinda yagendaga mu bwato bwitwa umuhirika, yarabusimburanya akagenda no mu bwitwa rwa bundi twari tumaze kubona ruguru bwitwa Ijuru. Hanyuma rero bukaba bwararamvuwe ahitwa nabwo bwaramvuwe ahitwa Ikiya mu ishyamba rya Rugege ho mu Bwishaza. Aho niho bwaramvuwe. Hanyuma hakaza Imirishyo, ubwato bwitwaga Imirishyo, ubwato bwitwaga Imirishyo bwaramvuwe na Mukenga n'ubundi. Mukenga aragaruka inshuro nyinshi cyane, yari umuramvuzi ukomeye cyane. Bukaba bwaragendwagamo n'umwiru mwimitsi, kuvuga ngo n'umwe mu biru bari bashinzwe ubwiru bw'imitsi bwimika abami witwaga Rutikanga rwa Nkuriyingoma wa Shango. Ubwo ni uwo kuri Kigeli Rwabugiri n'ubundi nyine, kuvuga ngo mu biru bariho b'imitsi b'abasinga basindi bo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri harimo uwitwa Rutikanga rwa Nkuriyingoma wa Shango. Ubwo ni Shango wa gatatu, kuko ba Shango bagiye bagaruka inshuro nyinshi. Nkuriyingoma nyine yari ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri, ariko ise Shango we araza akava ku ngoma ya Cyilima Rujugira akagera ku ya Kigeli Ndabarasa, akagera ku ya Mibambwe Sentabyo, akagera no ku ya Yuhi Gahindiro. Hanyuma rero nyine aho ngaho akabyara Nkuriyingoma. Nyine Nkuriyingoma bakomeza ku ngoma ya Mutara Rwogera no ku ya Kigeli Rwabugiri turiho. Ubwo rero ni Nkuriyingoma wa Shango wa gatatu, ko Shango wa kabiri we ari kure cyane. Naho Shango wa mbere we aragenda bakagera ku gihe cya Gihanga n'abamusimbuye ba Kanyarwanda, Gahima Kanyarwanda na Yuhi Musindi. Aho hariho Shango wa mbere, rero bigeraho nyuma cyane hakaza Shango wa kabiri. Ubu tukaba turi kuri Shango wa gatatu, ari ubyara Nkuriyingoma wo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri. Uwo rero ukaba wo mu miryango nyine yo mu bisekuru by'abiru b'abasinga basindi baremaga ingabe n'ingabekazi n'indamutsa z'abami. Akaba muri ibyo bihe ari we wari n'umutware w'umutwe w'ingabo w'Abakaraza, wagiraga umutwe w'inka bibangikanye witwaga Imirishyo. Uwo mutwe w'ingabo w'Abakaraza rero ukaba by'umwihariko wari umutwe wo mu Bwiru, wari mu mitwe ya mbere y'ingabo ya mbere itandatu yaremwe na Gihanga. Hakaba Abanyansanga, hakaba Ishyama, hakaza Abahiza, hagakurikira Abakaraza umutwe wa kane, hakaza Gakondo y'Umuganura n'Inyangakugoma. Hanyuma uyu umutwe w'Abakaraza rero ukaba ari umutwe wa kane, umutwe w'inka witwaga Imirishyo. Abakaraza rero uwo mutwe w'Abakaraza ukaba wari ushinzwe by'umwihariko ubwiru n'uburinzi bw'ingabekazi Cyimumugizi. Ni nayo mpamvu nyine rero ubwo bwato bwitwaga Imirishyo, ni uko nyine bwafatiye ku mutwe w'inka witwaga Imirishyo, wari ubangikanye n'umutwe w'ingabo w'Abakaraza. Bwitiranwa rero n'umutwe w'inka witwaga Imirishyo nyine nk'uko namaze kubivuga, wari ubangikanye n'umutwe w'ingabo w'Abakaraza ba Rutikanga rwa Nkuriyingoma wa Shango. Uwo Rutikanga rwa Nkuriyingoma wa Shango nawe se wa Sezibera, se wa Sezibera, Sezibera nyine wari umwiru w'ingabe hariya mu Rukari kugeza ejo bundi ahangaha ku ngoma ya Mutara Rudahigwa. Abakambwe bakuze bamuzi baracyariho, bake ariko baracyariho, bakuze rwose cyane bo muri icyo gihe baramwibuka nyine, bakiriho baramwibuka. Hanyuma mu bwato rero bw'Imirishyo bwaramvuwe ahitwa Ikiya mu ishyamba rya Rugege ho mu Bwishaza. Hakaza rero ubwato bwitwaga Umuhurambuga. Umuhurambuga rero bwaramvuwe na Mukenga, bukaba bwaragendwagamo na Nyamugabo wa Kanywabahizi, wari umutware wa segisiyo y'umutwe w'Abakemba bo mu Kinyaga. Kuvuga Abakemba hari segisiyo yabo yabaga mu Kinyaga, bakaba baratwarwaga abo mu Kinyaga bagatwarwa na Nyamugabo wa Kanywabahizi, hanyuma akagenda muri ubwato bw'Umuhurambuga. Bukaba bwararamvuwe nabwo ahitwa Ikiya mu ishyamba rya Rugege ho mu Bwishaza. Hanyuma hakaza ubwato bwa Ngaruyamahugu, bwaramvuwe na Buhake bwa Ngizumuhe wo mu Bukunzi n'Ubusozo. Ubwato bwa Ngaruyamahugu bwo bwagendwagamo na Rubuga rwa Senyamisange wa Ndungutse, akaba umutsobe mu nzu y'ababyibushye bo kwa Kibyibushye
abo ngabo kandi bakaba ari abiru b'abatsobe nyine bari bashinzwe ubwiru bw'igaseke na gasiza ya Rutobwe ku murwa w'ubwoserezo bw'abami b'inka aribo Mutara na Cyilima. Abiru b'abatsobe bari bashinzwe ubwiru bw'aho hantu Gaseke na Gasiza, bari abiru bakomoka kwa Ndungutse. Ndungutse twaramuvuze mu nzira y'Ikirogoto. Abo kwa Ndungutse twabonye ko umwiru wo kwa Ndungutse ariwe wazaga agakubita urugi rwo hagati kwa Cyilima agasanga abiru mu kirambi, bakamubaza bati ni iki, akababwira ati umwami yatanze. Ni abakomoka ro kwa Ndungutse wakibyibushye nyine kibyibushye, abo bose bakaba mu nzu y'ababyibushye bo kwa Kibyibushye bakaba Batsobe. N'uyu rubuga rwa Senyamisange wa Ndungutse nabo muri uwo muryango nyine, ndetse na magingo yigeze hari Gaseke na Gasiza muri Rutobwe, ubu ni mu kagari ka Gaseke, umurenge wa Kayumbu mu karere ka Kamonyi. Usanga imiryango myinshi y'Abatsobe iracyahari bakomoka kwa Senyamisange wa Ndungutse nyine. Ibyo tuba tuvuga ni ibintu by'ukuri bifite ahantu biba biri nyine, ubishaka azahasura rero ku Bwoserezo, ni hafi yo ku Mana ya Kibogo. Abantu mu miryango yo kwa Senyamisange wa Ndungutse bari bashinzwe ubwiru bwo ku Bwoserezo bw'abami b'inka Gaseke na Gasiza. Iyo miryango iracyahari rwose. Ubwo rero akaba Umutsobe nyine wo mu nzu y'ababyibushye bo kwa Kibyibushye. Abo ngabo nk'uko namaze kubivuga ko ari abiru b'Abatsobe nyine bari bashinzwe ubwiru bw'i Gaseke na Gasiza ya Rutobwe ku mirwa y'ubwoserezo, lieu de mumification bw'abami b'inka aribo Mutara na Cyilima. Bukaba bwararamvuye rero ahitwa Igikundamvura ho mu Bukunzi. Haje ubwato bwitwaga Inkongi. Izina ry'Inkongi naryo ryafatiwe ku izina nyine ry'imwe muri kompanyi za gisirikare yo mu mutwe w'ingabo w'Abakemba. B'Abakemba nigeze kuvuga haruguru gatoya, yitwaga Inkongi, kimwe na bwa bwato nyine nk'uko narimaze kubivuga bundi bw'Ijuru, bwafatiye kuri kompanyi y'Ijuru yo mu Bakemba. Kandi nigeze kubivuga nyine haruguru yuko kuri icyo gihe cya Kigeli Rwabugiri Abakemba bari bakiriho kandi bakomeye cyane, ndetse haza no kwiyongeraho n'Abakemba bo mu mutwe w'Abarashi wo kwa Rwabishingwe. Urumva ku gihe cya Kigeli Rwabugiri hari imitwe ibiri y'ingabo yitwa Abakemba. Hari Abakemba, kompanyi y'Abakemba yo mu Barashi bo kwa Rwabishingwe, hakaba n'Abakemba b'umutwe w'ingabo wari ufite umutwe w'inka bibangikanye witwaga Imisugi, wari mu kera cyane ku ngoma ya Cyilima Rujugira, ariko wari ukiriho. Ubwo rero Inkongi waramvuye na Munyuzangabo, bwaramvuye na Munyuzangabo, bukaba bwaragendwagamo na Bayibayi wa Buki bwa Muhabura w'Umusinga wo mu nzu y'Abahabwa bo kwa Muhabwa, wari umutware wa kompanyi yo mu Bakemba nigeze kuvuga yitwaga, iyi nyine mvuga iyi ngiyi yitwaga Inkongi kuri icyo gihe cy'ingoma ya Kigeli Rwabugiri nyine. Hanyuma rero bukaba bwararamvuye nabwo Igikundamvura ho mu Bukunzi. Dufite rero kompanyi yitwaga Inkotanyi. Inkotanyi, izi ni inkotanyi benshi abanyarwanda bo mu bihe bya none barimenye nyine kubera RPF Inkotanyi cyangwa se FPR Inkotanyi, kuva mu gihe cy'urugamba rwo kubohora u Rwanda no kugeza magingo aya. Aho RPF Inkotanyi rero ikaba ari umwe mu mitwe ya politiki ukomeye cyane mu Rwanda. Ariko nyine n'ubundi izi Inkotanyi ni ibya kera cyane, guhera ku ngoma ya Ruganzu Ndori. Numva benshi bazi Inkotanyi igihe cy'urugamba rwo kubohora u Rwanda, umutwe wa politiki Inkotanyi n'umutwe wa gisirikare RPA Inkotanyi, Inkotanyi z'amarere. Ariko izi Inkotanyi ni ibya kera cyane, rihera ku gihe cya Ruganzu Ndori. Mu gihe cya Kigeli Rwabugiri rero izi Inkotanyi ryari rimaze kwamamara cyane, kuko nawe yari afite igisingizo cye ubwe yitwaga Inkotanyi cyane. Ariko kandi nawe ubwe si we warizanye izina ry'Inkotanyi, si we warizanye, ntazagire ubyibeshyaho. Yasanze kandi byarogeye cyane, kuko izina Inkotanyi ryagaragaye kuva kera cyane mu gihe cya Ruganzu Ndori, kuko no muri kompanyi 8 za gisirikare zari zigize umutwe w'ingabo w'ibisumizo wa Ruganzu Ndori habagamo na kompanyi yitwaga Inkotanyi. Ndetse bigeze no ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera, naho muri kompanyi nizo mu mutwe w'ingabo wa Kigeli Nyamuheshera witwaga Inkingi, naho habagamo kompanyi yitwa Inkotanyi. Aho ngaho rero niho nyine na Kigeli Rwabugiri yarikuyeho hose, yararisanze, ari izina rikomeye kandi ryogeye. Gusa no mu Gisaka bari bararyiganye, kuko hari no mu mitwe y'ingabo ikomeye cyane witwaga Abarasa. Muri uwo mutwe w'ingabo witwaga Abarasa nawo wari ufitemo kompanyi yitwaga Inkotanyi. Ubwato bw'Inkotanyi rero bigeze ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri rero muri icyo gihe cyo gushaka amato menshi yo kumufasha kugaba ibitero hakurya y'Ikivu, asanga mu mazina akwiye guha amato ye y'intambara hadakwiye kuburamo izina Inkotanyi. Nuko maze uwitwa Munyuzangabo wo mu Bukunzi navuze haruguru
waramvuye ubwato bwitwaga Inkongi, ahita aramvura n'ubungubu nyine bundi abwita Inkotanyi. Ubwato bw'Inkotanyi rero bwo bwagendwagamo na Mugugu wa Shumbusho, Mugugu wa Shumbusho w'Umushambo. Uyu nguyu akaba ari umwe mu basore b'urungano rwa Rwabugiri bazwi neza cyane, babyirukanye na Rwabugiri kera kitwa Sezisoni ataraba umwami, ndetse bakaba ari nabo batangiranye nyine abasore b'ikubitiro bareranywe na Kigeli Rwabugiri, bakaba aribo bafatanyije nawe kurema intangiriro z'umutwe w'ingangurarugo nkuru bakiri abana. Ndetse kandi uyu Mugugu wa Shumbusho nawe yari igihanganye cyane, kuko yari mu batoza b'ingangurarugo, abatoza bakomeye cyane b'ingangurarugo, kandi yagirirwaga icyizere gikomeye cyane kuko cyo kuba umugaba mukuru w'ibitero muri za operasiyo nyinshi za gisirikare zo ku Kigeli Rwabugiri. Kandi by'aya mazina nyine y'abasore babyirukanye na Rwabugiri nabyo bivuze mu nkuru imwe twigeze gutangaza ku rubuga rwacu, igaragaza nyine ingangurarugo z'ikubitiro. Ko nayo wayishaka isubiramo ukayireba neza ku rubuga irahari. Ingangurarugo nkuru. Hari ubwato rero bwitwaga Nsinzurugomo. Ubwato bwa Nsinzurugomo ntabwo nashoboye kumenya impamvu nyamukuru zatumye ubu bwato babwita Nsinzurugomo, ariko byanze bikunze nyine iyo mpamvu irahari, ntibyapfuye kuza gutyo gusa kumva ni izina ry'inyunge, amagambo abiri, hari ugutsinda hari n'urugomo. Ntabwo rero byapfa kuza gutyo gusa. Njye mu gusesengura kwanjye nkaba ntekereza yuko yari nk'incyuro yo gucyurira abami bo mu bihugu by'Abashi byo mu Kivu no hakurya y'Ikivu. Ubwo ni ukuvuga cyane cyane ubwami bwo Kwijwi n'ubwami bw'Abashi bo mu Bunyabungo, kuko bakundaga cyane kugira urugomo rwa hato na hato rwo kwigomeka cyane ku Rwanda. Ari nayo mpamvu nyine tubona hariho hagabwe ibitero byinshi cyane ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri. Ibitero 5 byo mu Bunyabungo n'ibitero 4 byo Kwijwi rya Akabego ka Mwendo, ni byinshi. Ubwo rero amaze kubatsinda mu bitero bya gisirikare bya mbere by'ikubitiro, ati jyewe nsinze urugomo rwanyu, ndabatsinze. Maze bumwe mu bwato bwe rero yagiye yifashisha, nyine yari akeneye kwifashisha muri icyo gihe, aribwo bwo bungubu tugezeho nyine. Ngatekereza ko yaba ariyo mpamvu yabwise Nsinze urugomo. Bukaba rero bwararamvuwe n'uwitwa Gikerakenja, hanyuma bukaba bwaragendwagamo n'umucyaba witwaga Kamaka ka Gasindikira. Gasindikira akaba ari uwa Rusuka, akaba mu nzu nyine y'Abasuka bo kwa Rusuka rwa Temahagari wa Nanga Ikinyoma. Kamaka yagombaga nawe kugira ubwato bwe bwihariye agendamo, kuko nawe yahoraga mu ngendo zo mu Kivu, bitewe n'uko yari yaragabiwe ubutware bwa za Nyakarengo ho Kwijwi. Ikindi kandi yahoraga hafi ya Kigeli Rwabugiri, kuko yari umucuranzi we kabuhariwe, mu bantu nyine baba hafi ya Kigeli Rwabugiri bagenda bamucurangira bamumara irungu. Bityo rero kuko Rwabugiri yahoraga mu ngendo birumvikana zo mu Kivu, akagira ubwato yomokeragamo. Kamaka nawe yagombaga kugira ubwato bwe bumufasha gukurikira sebuja Kigeli Rwabugiri. Kandi ikigeretse kuri ibyo, Kamaka ka Gasindikira yari umuntu wubashywe cyane, kuko yari umutware w'umutwe w'inka w'umubwiro witwaga Indorero z'Umushongi. Abacyaba b'Abasuka icyubahiro cyabo cyo kuba abatware b'Indorero z'Umushongi bagashyirwa mu cyiciro cy'abiru. Abiru nigeze kuvuga bibanga, bakaba bagikomora icyo cyubahiro, bakaba bagikomora ku mukurambere wabo Rusuka rwa Temahagari, wari umwiru w'ibanga ukomeye kandi wubashywe cyane, kuva ku ngoma ya Gahindiro no gukomeza ku ngoma ikurikiraho Mutara Rwogera no ku zindi ngoma zakurikiyeho. Ubwato rero bwa Nsinzurugomo bwaramvuriwe ahitwa Icumbi ya Mabanza ho mu Bwishaza. Ubwato bukurikiraho ni Indimanyi, harimo inshinga kurima. Indimanyi bukaba bwararamvuwe na Munyuzangabo wo mu Bukunzi. Hanyuma rero bwo bukaba ubwa Nyamugusha, niho hari nyirabwo nyine wabutegeka, Nyamugusha Rwata rwa Buhake wo mu bwoko bw'Abaha. Akaba ari we wari umutware muri icyo gihe, nyine ari umutware w'umutwe w'ingabo witwaga Impara muri ibyo bihe byo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri. Bukaba bwararamvuwe rero Gikundamvura mu Bukunzi. Haraza rero nanone ubwato bwitwaga Inyamamare. Ubwato bw'Inyamamare bwaramvuwe na Ntabwoba wo mu Bukunzi, bukaba bwaragendwagamo na Rutishirika rwa Sentama w'Umwene Gitore. Akaba yarakundaga kugenda na Kigeli Rwabugiri, kuko nawe yari umutoni we wa cyane. Ndetse nanakubwira ko Rutishirika rwa Sentama ari mu bagabo 4 baherekeje umwami Kigeli Rwabugiri ubwo yari agiye kwitatira ubwe
mu myiteguro y'igitero cya gatatu cyo mu Bunyabungo. Icyo gihe Kigeli Rwabugiri yajyanye n'inkoramutima ze enye zonyine, abantu 4 nawe wa gatanu, zirimo nyine uyu nguyu Rutishereka rwa Sentama, uwo ni umwe, hakaza Bisango bya Rugombituri w'Umushambo, uwo ni uwa 2, hakaza Akabari ka Rwakagara w'Umwego, uwo ni uwa 3, ndetse na Ruhararamanzi rwa Shumbusho w'Umushambo akaba uwa 4, hakiyongeraho Kigeli Rwabugiri. Abo nibo bagiye gutata rwihishwa bashaka gutegura igitero cya gatatu cyo mu Bunyabungo. Bukaba bwararamburiwe rero, inyamamare bukaba bwararamburiwe Gikundamvura mu Bukunzi, bukaba bwaragendwagamo nyine na Rutishereka rwa Sentama mwene Gitore. Akazi ubwato bwitwa Ngumira bwaramvuwe nanone na Gikerakenja, bukaba bwaragendwagamo na Ntamati ya Gashagaza, bukaba bwararamburiwe ahitwa Icumbi y'Amabanza ho mu Bwishaza. Haje ubwato bwitwaga Rutangira. Ubwato buracyakomeza, ni bwinshi. Mwumve nawe ubwato tumaze kuvuga, wumve nk'igihe bwaba buhagaze nk'ahantu hamwe, wumve ukuntu bwaba ari ubwato bwinshi cyane, ubureba bukurikiranye, cyangwa se butuririye rimwe icyarimwe, buturiye mu Kivu. Byumva ko bwaba ubwato bwinshi cyane rwose. Iyo bwabaga buturiye icyarimwe, birumvikana cyabaga ari igitero gikomeye cyane. Ni ibintu byumvikana byonyine. Ubwato maze kuvuga utarashyiraho n'ubundi ntaravuga, buturiye amazi icyarimwe, bugaturira, wumva ko bwabaga ari ubwato bwinshi cyane. Bwaramvuwe rero na Rurangangabo, bukaba bwaragendwagamo na Kanyonyomba kandi rwubatse w'Umushambo. Muri ibyo bihe byo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri yari umutware w'umutwe w'ingabo w'Intarindwa. Bukaba bwararamburiwe ahitwa Icumbi y'Amabanza ho mu Bwishaza. Haje ubwato bwitwa Igikwiye, nabwo bwaramvuwe na Rurangamugabo, yego, ariko bwo bukaba bwaragendwagamo n'umutware Rubanza Rwayoboka w'Umuzirankende. Nabwo bukaba bwararamburiwe Icumbi y'Amabanza ho mu Bwishaza. Hari ubwato bwitwa Ishema bwaramvuwe na Gikerakenja, bukaba bwaragendwagamo na Rukaburacumu rwa Bitebuka. Inshingano zabwo z'ibanze zikaba ari izo kwambutsa ingabo zo muri kompanyi yo mu ngangurarugo yitwaga Abashozamihigo. Kuko ubu bwato bw'Ishema bwari umwihariko w'Inshozamihigo zo mu ngangurarugo. Bukaba bwaragendwagamo rero na Rukaburacumu rwa Bitebuka. Byumvikana ko nawe yari mu Nshozamihigo zo mu ngangurarugo nyine. Bukaba bwararamburiwe mu ntara y'Umukanage. Hari Imaragishyika rero. Ubwato bw'Imaragishyika, ntekereza ko izina ry'ubwato bw'Imaragishyika ryitiriwe ingabo z'umutwe w'ingabo w'Abamaragishyika mu mitwe 10 y'ingabo yari ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri. Nigeze kuvuga Inkaranka, nigeze kuvuga Ndushabandi, hari Ingangurarugo twese tuzi, harimo n'umutwe w'Abamaragishyika. Ubu bwato nyine bwaramvuwe na Rurangamugabo, kubera nyine maze kuvuga haruguru waramvuye Igikwiye. Bukaba bwaragendwagamo n'Abaryinyonza ba Rwabugiri. Nyina ni Nyiraburunga, ubwo vukana na Karara, Baryinyonza na Rutarindwa ni bene Nyiraburunga, nubwo nyine atari aba Rwabugiri ku maraso, ariko kubera ko yasumbakaje nyina wabo ari we Nyiraburunga, ubwo nabo babaye aba Rwabugiri nyine, bitwa bene Rwabugiri. Umugabo wari warashatse Nyiraburunga mbere ni uwitwa Gacinya ka Rwabika nyine rwa Gahindiro. Icyo gihe rero nyine urumva uwo Baryinyonza nawe yari umutware w'umutwe w'ingabo w'Abamaragishyika. Birumvikana uriya mutwe ndavuga w'Abamaragishyika navugaga mu kanya. Ubwo nyine rero nawe yari Imaragishyika, kuko ari umutware w'umutwe w'ingabo w'Abamaragishyika, akagenda no mu bwato bwitwa Imaragishyika. Bwaramburiwe ku Icumbi y'Amabanza mu Bwishaza. Hakaza Sindushwa. Hari Ndushabandi, twiye kuvuga Ndushabandi, none haje ubwitwa Sindushwa. Bwaramvuwe n'umugabo witwa Burunga, bukaba bwaragendwagamo na Sehene w'Umushambo, akaba murumuna wa Bisango bya Rugombituri. Bukaba bwararamvuwe rero muri Rwerero mu Bugoyi. Hakaza ubwato bwitwaga Itanganika, bukaba bwaritiriwe umutwe w'inka witwaga Itanganika, wari ubangikanye n'umutwe w'ingabo w'Inzirabwoba zari mu ngoma ya Gahindiro, cyane cyane zirimo n'umugabekazi Nyiramavugo Nyiramongi azigabira umuhungu w'Inkoronko mu gihe yari akiriho nyine. Birumvikana nyuma yaho zagiye zigabirwa abandi aho Inkoronko atabarukiye, ariko tuzita Inzirabwoba za Nkoronko ko ari we wazigabiwe bwa mbere, kandi akamutware ukomeye cyane, uzwi cyane w'icyubahiro, Nkoronko wa Gahindiro. Ubwo rero nyine bazisita ubwato bwitwa Itanganika, bwitiranwa n'umutwe w'inka wari ubangikanye n'umutwe w'ingabo w'Inzirabwoba waburemye. Ubwato bw'Itanganika ntabwo azwi, cyokora ikizwi neza nuko bwaturutse ku Itambi ho mu Bunyabungo, ahantu hitwa Itambi mu Bunyabungo bwa ruguru, buzanywe n'umutware waho witwa Karimumvumba. Bukaba bwaragendwagamo n'umutware Shankumba wa Nyamurwana, nawe umunyiginya wo mu nzu yabaye bo kwa Nyarwaya rwa Mazimpaka. Muri ibyo bihe rero byo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri, uriya Shankumba wa Nyamurwana yari umutware w'agateganyo
w'umutwe w'ingabo wa Nyaruguru mu mwanya wa Muhigirwa, kuko icyo gihe Muhigirwa yari akiri umwana muto atarashobora gutegeka ingabo. Shankumba wa Nyamurwana yarazigabanye by'agateganyo, nyine nyuma y'uko undi mutware witwaga Kinigamazi cya Kabatende nawe w'agateganyo yari amaze kugirana ibibazo na Kigeli Rwabugiri, maze agahungira i Burundi atinya ko Kigeli Rwabugiri amutanga kumwica. Hanyuma nyine rero amaze gutoroka Shankumba wa Nyamurwana agabana ubutware bwa Nyaruguru mu gihe cy'agateganyo nyine. Hanyuma rero umutware Shankumba wa Nyamurwana watwaraga izo ngabo z'umutwe wa Nyaruguru by'agateganyo yagombaga kugira ubwato bwe, ubu ngubu nyine tuvuze bw'itanganika, kuko yahoraga yambuka Ikivu bitewe n'uko ingabo zo mu mutwe wa Nyaruguru zari intwari kabuhariwe. Ari nayo mpamvu tubona mu mateka rusange yazo zatabaraga mu bitero bya Kigeli Rwabugiri hafi ya byose byo mu Bunyabungo n'ahandi hanyuranye. Ubu rero ubwato bw'itanganika bwaramvuye nyine n'uwitwa Karimumvumba niwe wabuzanye, birashoboka ko ari nawe waburamvuye, yego aburamvura ahitwa Itambi mu Bunyabungo bwa ruguru. Haza ubwato bwitwa Inyanja. Izina ry'ubwato bw'inyanja rishobora naryo kuba ryarafatiye ku izina ry'imwe mu ndamutsa y'umwami Yuhi Gahindiro, kuko we yari afite indamutsa ebyiri, akaba akazabagarura n'indamutsa yitwaga Inyanja, mu gihe nyine abandi bami hafi ya bose bo bagiraga indamutsa imwe kandi zirazwi zose n'amazina yazo. Kubashaka kongera kubyiyibutsa yareba n'ubundi nkuru twakoze ku rubuga rwacu yitwa Indamutsa z'Abami, aho uhita usangamo ibingibi mvuze yuko hari abami bagize indamutsa zirenze imwe, akagira ebyiri. Twavuze mu mubyibuke cyangwa mwongere mu birebe, twavuze Ruganzu Ndori wagize Ndangamadumbu, akagira na Nsinzabasazi. Hanyuma haje n'uyu Gahindiro wari ufite indamutsa yitwa Akazabagarura, akagira n'iyitwa Inyanja. Iyi rero iyi ndamutsa yitwa Inyanja kuri iryo zina ryari risanzweho niryo bitiriye ubu bwato bwa Kigeli Rwabugiri. Bafashe ubwato bumwe nyine babwitirira iyo ndamutsa yahoze ari indamutsa ya Yuhi Gahindiro, bukaba bwararamvuwe n'uwitwa Burunga. Ubwo kandi nabwo bukaba bwari ubwa Bisango bya Rugombituri, bukaba bwari bushinzwe kwambutsa inzoga z'umwami Kigeli Rwabugiri, nta kindi bwari bushinzwe. Ubwato bwitwaga Inyanja nta kindi bwari bushinzwe. Kigeli Rwabugiri yabaga ari ku mugendo muri izo ngendo, muri izo operasiyo zose, yabaga afite inzoga yagendanywa, hageze hose bakamutereka, agasoma ku cyo kunywa, kagarura ubuyanja. Ubwo rero ubwo bwato bwitwaga Inyanja mu gihe cyose babaga bari muri izo ngendo zo mu mazi, nta kindi bwari bushinzwe uretse gutwara inzoga za Rwabugiri. Birumvikana n'abantu be ba hafi bamugendaga hafi, inshuti ze, abagaragu be bakomeye, izo nshuti ze ba Rutishereka rwa Sentama navugaga haruguru, ba Bisango bya Rugombituri, abo ba Nyirimigabo y'Amarara, abo ni abantu bamuhoraga hafi cyane. Na wa Mucyaba wo mu nzu y'Abasuka, navuze Kamaka ka Gasindikira, abo ni abantu bamuhoraga hafi. Aho hose urumva banywaga kuri izo nzoga zose zabaga zikorewe n'ubwato nyine bwitwaga Inyanja, bukaba bwararamvuriwe nabwo muri Rwerere ho mu Bugoyi. Hanyuma hakaza ubwato bwitwa Inyimbuzi, bukaba bwararamvuwe na Rubuga rwa Rujenjeka, bukaba bwarubwa Mugugu wa Shumbusho nanone. Hanyuma bukaba bwararamvuriwe Igikundamvura ho mu Bukunzi. Hari ubwato bwitwaga Barikabaganya, ubwo ni abantu nyine yabwiraga ngo barikabaganya. Ubwato bwitwaga Barikabaganya ngo bwari buteye ku buryo butangaje, kuko ngo bwari bufite ikintu kimeze nk'igisaya imbere ku zuru ryabwo, nyine imbere kimeze nk'igisaya giteye ukwabwo. Ntagerageza kugishushanya mu maso. Ubwato uko dusanzwe tubuzi bw'igiti bugira wenda ikintu cy'ikizuru hasi gisa n'ikigiye imbere, ariko ubwo urumva bwari bufite igisaya cyo hejuru giteye ukuntu kwabyo. Wagerageza kubitekereza mu mutwe, abanyabugeni bagishushanya bakamenya uko cyari giteye. Ntabwo rero nabwo buzwi uwaburamvuye, gusa kizwi neza nuko bwarubwa Muhigirwa Rwabugiri. Hamaze ko umutware rero asimbuye wa wundi Shankumba wa Nyamurwana wari w'agateganyo, amaze gukura Muhigirwa Rwabugiri akafata ubutware bw'umutwe w'ingabo wa Nyaruguru, nawe yari afite ubwato bwe agendamo ari ubungubu bwa Barikabaganya. Nkuko nari namaze kubikomozaho rero, haruguru ku bwato bw'itanganika bwa Shankumba wa Nyamurwana nyine, Muhigirwa amaze gukura yahise afata ubu bwato bwe bwo mu mutwe w'ingabo wa Nyaruguru ndetse n'intara yose ya Nyaruguru, umutware wayo ahabwa na buriya bwato. Hanyuma rero n'ubundi akajya atabarana n'ingabo ze zo mu Nyaruguru mu bitero byose bya Kigeli Rwabugiri byo hakurya y'Ikivu. Bityo rero nawe nyine yagombaga kugira ubwato bwe yomokeramo, aribwo ubu ngubu rero bwitwa Barikabaganya. Bukaba bwararamvuriwe, batubwira ko aho bwaramvuwe hatazwi,
ubwato bwa Barikabaganya ntawe buba buramvuye nta n'uzo bwaramvuwe, yewe ndetse n'ubundi bwato busa naho busoza iyi nkuru tugiye kugenda tubona bwose busa naho ntabwo buzwi ababuramvuye nta nubwo buzwi naho bwaramvuwe, harimo n'ubwo tugeze bwitwa Intagwabira, ntabwo nabwo buzi uwaburamvuye, cyakora umusare wabwo arazwi, yari yitwa Shankuru ariko Shankuru ni umusare wabwo ariko si wabutegekaga, bugategekwa rero na Rwabirinda rwa Rwogera. Rwabirinda rwa Rwogera amaze kuzamo gatatu, amaze kugira ubwato bwinshi yategekaga, birashoboka ko yari igihangange nawe ku ngoma ya mwene se Kigeli Rwabugiri, kandi birumvikana nyine ni igikomangoma. Hanyuma rero hakaza ubwato bwitwa Inkumburwa, ntabwo ntibuzi uwaburamvuye, ntabwo bizwi rwose, ntibuzwi naho bwaramburiwe, ariko bwategekwaga n'umwiru urubuga rwa Senyamisange wa Ndungutse nigeze kumuvuga, wa undi navuze haruguru wagendaga mu bundi bwato bwitwaga Ngaruyamahugu, bwaramvuwe na Buhake bwa Ngizumuhe mu bukunzi n'ubusozo. Uyu nyine nigeze kumuvugaho, bakaba ari Abatsobe bakomoka kwa Ndungutse. Abatsobe bari bashinzwe ubwoserezo bw'abami b'inka Mutara na Kirima bwa hariya Gaseke na Gasiza ya Rutobwe. Urabona rero ko yari umuntu ukaze cyane ku buryo agira ubwato bubiri nyamara atari n'umwami, ariko nyine impamvu yabyo nuko yari umwiru w'Umutsobe, kandi abiru b'Abatsobe muri gakondo bose bagiraga bari abantu bubashywe cyane. Haza n'ubwato bwitwa Intashya, birumvikana nabwo nk'uko nabivuze, ubwato bwa nyuma bwose ntibuzwi ababuramvuwe naho bwaramvuwe, kimwe n'ubunyine bw'Intashya ntabwo buzwi uwaburamvuye, ntibuzwi naho bwaramvuwe, gusa bakavuga yuko umusare wabwo yari Igipfurero. Bikaba bishoboka ko umutware Igipfurero yaba yarakomokaga mu miryango y'Abapfurero. Abapfurero bakaba bari abo mu miryango myinshi yiganje mu Bunyabungo bw'epfo kugeza na za Uvira no mu nkengero zaho, habaga abantu bitwa Abapfurero, n'uwo mugabo witwa Gipfurero ko ari uwo mu Bupfurero, n'uwo abantu bitwa Abapfurero nyine muri utwo duce tw'Ikivu y'Amajyepfo hegera za Uvira baracyahari, nyine Abapfurero barahari. Hakaza ubwato bwitwaga Intamati, kuba wenda barabwise Intamati wenda kubera ko bwari bunini cyane, kuko n'ubundi Intamati ubundi ni imfizi y'inzovu, siko rimwe na rimwe n'imfizi y'imbogo hari igihe bayita Intamati, n'imfizi y'ingurube hari igihe bayita Intamati, ariko nyine muri rusange ijambo Intamati rishushanya ikintu kinini cyane. Ubwo rero ubwo bwato bw'Intamati bwitwaga Mugaragu, bushobora kuba bwari burumbaraye cyane, ari ubwato bunini cyane. Ntabwo rero nabwo buzwi uwaburamvuye, gusa umusare wabwo we arazwi, yitwaga Mugarura, ariko si Mugarura w'umwiru w'Umutsobe muri gakondo, kuko yabayeho witwa Mugarura. Mugarura ndumva ari wa Segushima, Basekabota, Basekakamba, akaba se wa Kanyamuhungu akaba se wa Rukangirashyamba, bikamanuka kuri Gashamura bikaza bikagera kuri Edouard Rwampungu n'abandi Batsobe bo muri gakondo b'icyo gihe. Ntabwo nyine rero ari Mugarura w'umwiru w'Umutsobe wo muri gakondo y'Umuganura, ahubwo ni amazina nyine yitiranwa gusa, bibaho cyane cyane ko Mugarura w'Umutsobe wo muri gakondo y'Umuganura yabayeho ku ngoma ya Gahindiro, atabarwa ku ngoma ya Mutara Rwogera. Byumvikana neza ko kuri iyi ngoma ya Kigeli Rwabugiri, byose tuvuga n'ibyo ku ngoma ya Kigeli Rwabugiri, uwo Mugarura w'Umutsobe we ntabwo yari akiriho, atagira ubyitiranya rero, uyu ni Mugarura wundi nyine. Ubwato rero nyine bw'Intamati nabwo ntibuzwi aho bwaramburiwe. Hanyuma ubwato bw'Inyange nabwo ntabwo buzi uwaburamvuye, ariko n'ubundi nabwo umusare wabwo yari Mugarura navugaga haruguru, wavugamaga n'ubwato bw'Intamati, niwe wabuvugamaga nyine, niwe wabutwaraga, yari umusare wabwo, nicyo bivuze. Gutwara ubwato ni ukuvugama, cyane cyane mu bice by'uburengerazuba bw'u Rwanda, hariya mu nkengero z'Ikivu niko bavuga kuvugama, ariko ni ijambo rizwi. Kuvugama ni ugutwara ubwato nyine, niwe wabuvugamaga rero, cyangwa se niwe wabutwaraga, niwe wari umusare wabwo. Ashobora kuba yari umusare ukomeye cyane, yari kabuhariwe, udakangwa n'imiyaga n'ishuri ryo mu mazi, kurumva kuba yari afite ubwato burenze bumwe yatwaraga, yava muri bumwe akajya mu bundi, ubwo bivuze ko yari akaze nyine, yari umuntu w'umutaramu cyane. Ubwato rero nyine bw'Inyange ntabwo buzwi uwaburamvuye nabwo. Hagaheruka rero mu bwato navuze 45 byibura, nashoboye kumenya amazina yabwo nk'uko nabisobanuye ngitangira, mbikuye mu hantu hanyuranye. Nashoboye kumenya ubwato bwa nyuma muri ubwo 45 n'ubwato bwitwaga Bwiza, hanyuma kimwe na buriya bundi bwinshi maze kuvuga haruguru, nabwo ntabwo buzwi uwaburamvuye, gusa icyo wamenya ni uko bwategekwaga
na Kamaka wo mu cyaba wa wundi nigeze kuvuga kare, Kamaka ka Gasindikira wo mu cyaba mu nzu y'abasuka bo kwa Rusuka rwa Temahagari, akaba mwene Gasindikira ka Rusuka rwa Temahagari wa Nanga Ikinyoma, akaba yarategekaga ubwato bwa Bwiza kimwe na bwa bundi nigeze kuvuga haruguru bwitwaga Nsinzi Urugomo. Ubu rero nabwo ntibuzi aho bwaramvuwe. Ngaho rero nguko tubonye ubwato bwose bwa Kigeli Rwabugiri bugera muri 45. Ubwo nibwo bwatitije Abanyabungo n'abashi bo kwijwi, gusa byashoboka ko haba hari n'ubundi bwinshi nkuko nakomeje kugenda mbigarukaho, cyangwa se bukeya wenda ntashoboye kumenya ngo nabwo mbubagezeho. Ubwo nyine wazagira andi makuru yabwo yamenya yisumbuye kuri aya ngaya yose maze kuvuga, akabona ubundi bwato burenga kuri 45 maze kuvuga, yazatubwira cyangwa se nawe akabitangaza mu buryo bwe twese tukabimenya. Muri rusange rero icyo buri wese ahita abona neza cyane cyane mu bijyanye n'aho aya mato ya Kigeli Rwabugiri yaramvuriwe, ni uko hafi ya yose yaramvuriwe mu bice byo mu Budaha, mu Bwishaza, mu Kinyaga, mu Kunzi n'Umusozo, mu Kanage no mu Bugoyi. Izo ntara zose uko nzivuze zikora ku kiyaga cya Kivu, kuva mu majyepfo yacyo ikiyaga cya Kivu kugira amajyaruguru yacyo, zigahana imbibi n'ibyahoze ari ibihugu by'abashi byose, ni ukuvuga ibihugu byo hakurya y'uruzi rwa Rusizi n'ikiyaga cya Kivu. Ibyo bikaba ari ibihugu nyine by'ubunyabungo bw'epfo n'ubwa ruguru, hanyuma kandi n'igihugu cy'abashi bo kwijwi nacyo kikaba rwagati mu kiyaga cya Kivu. Nta bundi buryo bwashobokaga rero muri icyo gihe, nta bundi buryo bwashobokaga bwari buhari ku ngabo za Kigeli Rwabugiri bwo kwambuka ikiyaga cya Kivu n'uruzi rwa Rusizi ngo bafate hakurya. Nyamara kandi byari ngombwa cyane kuko ubwami bw'abashi bwo muri biriya bihugu bahoraga bwigomeka, ndetse rimwe na rimwe nabo bugashyirwa gutera u Rwanda. Kigeli Rwabugiri n'ingabo ze rero bahoraga bagabayo ibitero byo kuhagarura no gukuraho ubwo bwigomeke, na cyane cyane kuva ku ngoma ya Ruganzu Ndori, ariko cyane cyane ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera. Ziriya mpugu zo hakurya ya Rusizi na Kivu zose zari zaragaruwe ndetse zaranayobotse, kuzamuka ukaza ukagera ku bwami bw'Abahunde, ugakomeza na za Bwishya, ukarasuka ku rutare rwa Kabasha hafi ya Rwicanzige, ari Abongereza bise Lake Edward. Hose hari intara z'u Rwanda kugeza byibura ku gihe cy'umwaduko w'abakoloni. Urumva hose kugira ngo Kigeli Rwabugiri ageraho hose, birumvikana agomba kugira ubwato bukomeye bujya muri izo operasiyo za gisirikare. Kandi kigeretse kuri ibyo byose kandi ariko gifitanye isano nabyo, ni uko muri ziriya ntara zose zo hakuno y'Ikivu zamaze kuvuga z'Ubudaha, Ubwishaza, Ikinyaga, Ubukunzi n'Ubusozo, Kanage n'Ubugoyi, ariko cyane cyane Ubwishaza, Kinyaga n'Akanage, aho Kigeli Rwabugiri yahagiraga imirwa. Umva ni ahantu yahoraga, ni ahantu yazaga akaba hari kenshi cyane, yagiraga imirwa ikomeye cyane kuko yabaga ashaka gukurikirana neza, gukurikiranira hafi ibyo mu bwami bw'abashi bwo hakurya y'Ikivu. Yagombaga no kwigira hafi, akahagira imirwa aho hantu hafi y'Ikivu, yagomba kwigira hafi yaho, akigira hafi cyane rero kugira ngo ashobore gukurikirana neza ibyaho ahegereye. Ari nayo mpamvu tuhasanga imirwa ye myinshi, ndetse hamwe na hamwe haracyari n'ibimenyetso mpamo by'iyo mirwa ye. Ingero natanga zikaba ari nk'hariya za Rubengera, mu bubazi bwa Bizo nigeze kuvuga haruguru, za Nyamirundi na za Nyamasheke n'ahandi henshi muri ziriya ntara. Ikindi nanone ku muntu wakurikiye neza, niba wakurikiye neza ikintu arahita wumva, ni uko mu mazina yose navuze y'abaramvuzi ba buriya bwato bunyuranye, harimo ab'ibikurankota biganjemo bagaruka kenshi, nka Mugenga waramvuye Nyakabuga, akaramvura Ngaruyibirwa, akaramvura Inyimura n'Inyagirabahunde, akaramvura Nyabihunika, akaramvura Imirishyo n'Umuhurambuga, ndetse hakaza n'abandi abamugwa mu ntege, abandi baramvuzi b'ibirangirire barimo n'uwo twabonye witwa Mpamira, Ruhangamugabo, Bigwirabagabo, Gikerakenja na Munyuzangabo n'abandi. Ariko nanone wakwibaza impamvu twabonye ubwato bugera muri burindwi bwose bwo mu bika bya nyuma tutabona abaramvuzi babwo n'aho bwaramburiwe. Niba tutahabona nyine nkaba ntahavuze ntarahamenye, twese tukaba tutahabonye, ubwo nyine ni umukoro wa buri wese dukomeza gushakisha tuzamenye nyine irengero ryabyo. Gusa mu busesenguzi bwimbitse nta wabura kubihuza n'imiterere y'ubutegetsi n'umwuka
wari utakiri mwiza, waranze ibihe bya nyuma by'ingoma ya Kigeli Rwabugili, kandi ibi byose ndiho mvuga ni ibyo kuri iyo ngoma nyine ye, ni ku ngoma ya Kigeli Rwabugili, kuko bizwi neza ko mu mpera z'ingoma ye Kigeli Rwabugili ubwami bwe bwaranzwe n'akavuyo kenshi no gutandukira cyane, kugeza n'aho abiru bamwe batangiye gusezera mu mirimo y'ubwiru, ngo ndavuga kudemisiyona ku mpamvu nyine zo kwitandukanya n'amatwara adahwitse ya Kigeli Rwabugili. Ushaka kubyumva neza no kubisobanukirwa neza kurushaho, uzabaze neza umenye impamvu umwiru mukuru wo muri gakondo y'umuganura wuriho icyo gihe witwaga Rukangirashyamba rwa Kanyamuhungu yademisiyonye, ndetse uzamenye n'impamvu umusizi Ngurusu wo kuri iyo ngoma Kigeli Rwabugili yamuhimbiye igisigo cy'akaminuramuhimi cyitwa urugo rugwije imbaga. Umenye n'uburyo Kigeli Rwabugili yamushubije amucyaha bikomeye, maze bigatuma n'ubundi uwo musizi ahimba ikindi gisigo cyo kwihakirwa no kwihohora, ngo buke kabiri akagira ati nyabuna ndi umuyoboke w'abami. Ibyo byose numara kubimenya neza nibwo uzasobanukirwa n'uburyo umwuka wari mubi mu gihugu kubera amatwara ya Kigeli Rwabugili yari atangiye kuba mabi. Hanyuma nyine ntekereza ko nawe uzahita wumva neza muri rusange, uzahita nyine numara kubyumva ibyo ngibyo neza, ibyo wabibajije ukabimenya ibyo bisigo byombi, ukamenya ibyo byaba Rukangirashyamba rwa Kanyamuhungu, uzahita nyine wunga mu ryanjye ryo gutekereza yuko wenda byaba bimwe byatumye amazina yaramvuye buriya bwato bwa nyuma ataramenyekanye, kuko nyine ibintu byari byaramaze kuba akavuyo nyine, byamaze kuva akavuyo ku buryo batari bakita nyine ababishinzwe abiru abasizi batakita kuri ibyo nyine byo guhererekanya amateka, ahubwo bibereye mu kavuyo nyine. Ubwo rero byari kumenyekana bite se nyine kandi abiru n'abasizi aribo bari ibitabo by'amateka, bakaba bayatwaraga bakayavana mu biragano bakayageza mu bindi biragano natwe tukabimenyeraho. None kandi nyine muri icyo gihe cyo mu mpera z'ingoma ya Kigeli Rwabugili ibintu bikaba byari byaramaze kuba guhinduka agatogo, bumva se nyine ibyo byose byarajyaga kumenyekana gute? Ubwo nyine rero tucumbikira aho ngaho, wenda bizashyira amenyekane. Njya numva bavuga ngo n'uwendeye nyina mu nyenga yaramenyekanye, wenda nabyo bizashyira bimenyekane. Nukomeza kwitegereza nanone kandi urasanga abatware benshi bakomeye nagiye mvuga haruguru muri buriya bwato bunyuranye barimo, ndetse babandi b'ibihangange tujya twumva, abatware b'ibihanganye cyane tujya twumva ku ngoma ya Kigeli Rwabugili, Bisango bya Rugombe turi twabonye, ba Rutishaka rwa Sentama, ba Mugugu wa Shumbusho, ba Nyirimigabo ya Marara, ba Kabari ka Rwakagara, ba Muhigirwa nawe twamubonyemo, hakabamo kandi nk'aba Rwabirinda rwa Rwogera, ba Shankumba wa Nyamurwana, ba Baryinyonza wa Rwabugili n'abandi benshi. Ni ibisanzwe rero nyine ibyo kuba twabonyemo bose, ni ibisanzwe nyine kuko no mu ngendo zo ku butaka abatware kera abatware barahekwaga, ntibagendaga n'amaguru. Abatware ku ngendo zo mu butaka nyine, kubyo twavugaga n'ibyo mu ngendo zo mu mazi, iby'ingendo zo mu kirere byari bitaraza, abatware ntabwo bagendaga n'amaguru. Icyo rero urumva neza ko mu mazi nta kindi gishobora guheka umuntu, ndavuga abatware nyine nta kindi cyashobora kubaheka uretse ubwato. Ubwo bari nka ba Fande tubona mu bihe bya none, bagomba nyine kugira abafande ba none bagira uburyo bagendamo iyo bari mu kazi, uburyo butandukanye n'ubwa rubanda rusanzwe. Nk'uko nyine n'amagingo tubona ba Fande bagira imodoka bikaze, imodoka binini bagendamo. Umuturage usanzwe nawe yayigura, nk'uko n'icyo gihe n'umuturage usanzwe ashobora kugira ubwato bwe. Ariko ibyo ni rusange nyine mu by'ingabo, nk'uko n'ubundi n'ingabo zifite imodoka zabigenewe zigendamo, abayobozi b'ingabo ba kamandazi ba Fande nabo bakagira imodoka mu buryo bwihariye. Hanyuma rero ariko se buriya bwato bwose tumaze kubona amaherezo yabwo yabaye ayahe? Twabuvuze ko butakiriho, nta wamenya aho buri, nta n'uwabukubaza, nta n'ubwibuka amaherezo yabwo yaje kuba ayahe. Tujya twumva bavuga yuko hariya mu Kivu mu ndiba yacyo ngo habamo ubwato bunini cyane bw'Abadage bajugunyemo bakabutamo ubwo bariho bahunga nyine bamaze gutsindwa n'ingabo z'Ababiligi mu 1916 mu ntambara ya mbere y'isi yose. Kandi nyine ngo n'amagingo twumva bavuga ngo ubwo bwato buracyarimo, gusa sinzi niba ari byo koko. Njya numva hari abavuga ko hari na gahunda zo kubuzamura bugahinduka ikintu ndangamateka nk'ibindi bimenyetso ndangamateka byose.
Sinzi rero niba n'ibyari amato y'intambara ya Kigeli Rwabugili byaba bimeze nka biriya nyine by'Abadage, bukaba bwararohamye mu Kivu, cyangwa se niba wenda hari abantu babwitwariye bakabukoresha imirimo itandukanye yabo, bakabushajisha bugasaza. Ubwo nyine waba afite icyo abiziho zabitubwire natwe tubimenye. Yego, ngayo rero nguko ngibyo by'ubwato bw'intambara bwa Kigeli Rwabugili, ngubwo bwamufashije kure mu buhanganye n'igitinyiro cy'u Rwanda mu mahanga yose. Hanyuma rero kandi tukiri ku mateka y'ingoma ya Kigeli Rwabugili, nkaba narababwiye ingangurarugo nkuru za Rwabugili, nkaba mbabwiye kandi n'amateka y'ubwato bw'intambara izo ngangurarugo ndetse n'izindi ngabo zifashishaga mu kwagura u Rwanda no kurengera ubusugire bwarwo. Ubutaha noneho ni ingaruka ku bya Kigeli Rwabugili, nzabazana noneho amateka arambuye y'umutwe w'ingabo y'ingangurarugo za Rwabugili, abatware bose baziyoboye n'uburyo bagiye basimburana mu butware, ibigwi n'ibirindiro byo ku rugamba, ingerero zazo za kompanyi zinyuranye zo mu ngangurarugo, inshingano zindi zinyuranye zo mu ngangurarugo, amaherezo yazo ingangurarugo nyine, n'umurage rusange zadusigiye. Urisanga sango ry'ibyiza, tukwakiranye ubwuzu n'ubwira. Nyuma yo kugutsirikira icya kanisari, turanagutembereza mu busitani bw'ibimera gakondo. Hanyuma kuwa gatanu tugutaramire, kandi niba ufite ibirori nta bandi babigutegurira neza bakanabikwakirira nk'ikambere y'abisheyi. Amahoro y'Imana abane namwe, naho utaha mugiye mpagarike n'ubugingo.